cyatumye nifuza kwinjira mu gisirikare nyuma yo gusoza amasomo yanjye ya kaminuza. Icya mbere nakundaga, ikindi bwari ubushake bwo gufatanya n'abandi kurinda igihugu cyanjye, ndetse no kuba numva ko muri RDF ari inzira ihamye yo kuba nafatanya n'abandi kurinda ubusugire bw'igihugu cyacu ndetse no kurinda umutekano w'u Rwanda nk'umusirikare. Icyo nashishikariza abakobwa bagenzi banjye, icya mbere ni ukubitinyuka kuko barashoboye. Ikindi abakobwa icyo bakwibuka ni uko bagize uruhare mu mutekano w'igihugu cyacu kugeza uyu munsi, harimo n'igitsina gore, kandi abo bose barabikoze barabishobora. Ikindi cya gatatu nababwira abakobwa ni uko igice cy'abanyarwanda bategarugori bivuze yuko uruhare rwacu nk'abakobwa rwakabaye rugaragara mu mutekano w'u Rwanda nk'uko bigaragara mu zindi nzego z'ubuyobozi bw'igihugu cyacu. Muri make rero aho ishuri rikuru rya gisirikare rya Gako rigana ni heza pe, kandi hazajya hatorezwa umusirikare ubereye u Rwanda buri munyarwanda wese yibonamo, kuko azi neza ko yatojwe kumurinda mu byiciro byose birimo umutekano ndetse n'imibereho ye ya buri munsi. Ishuri rya gisirikare rya Gako rifite icyerekezo cyo kuba intangarugero mu kwigisha no gutoza abitegura kuba ofisiye mu ngabo z'u Rwanda, babemo abayobozi bahamye bigishijwe byagutse kandi bakora kinyamwuga mu ngabo z'igihugu. Mu by'ukuri intego z'iri shuri ni ugutoza no kwigisha abitegura kuba ofisiye mu ngabo z'u Rwanda mu ndangagaciro z'umwuga wa gisirikare ndetse no mu burezi bufite ireme kugira ngo buzuze inshingano z'umwuga wabo. Ubusanzwe ishuri rikuru rya gisirikare rya Gako ryakira abatozwa kuba abofisiye mu ngabo z'u Rwanda. Biga umwaka umwe bakurikirana amasomo ya gisirikare gusa, baba barangije amasomo ya kaminuza zisanzwe ndetse n'abandi biga imyaka 4 bayifatanya n'aya kaminuza. Ishuri rikuru rya gisirikare rya Gako ubu ryaravuguruwe, kugeza ubu rigizwe n'inyubako zitandukanye zirimo ibyumba byo kwigiramo amasomo atangwa afatanye na kaminuza y'u Rwanda, birimo ibyumba byo kwigishirizamo bijyanye n'igihe byo mu ndimi z'amahanga byitwa smart classrooms, ibiro by'abarimu, ibyumba byo gukoreramo inama biri ku rwego rugezweho kandi runashimishije. Izindi nyubako zigize iri shuri zirimo laboratwari zitandukanye zifashishwa mu myigishirize, haba mu bijyanye n'ubuganga, ikoranabuhanga ndetse n'ubukanishi. Hari kandi inyubako zindi yongeraho zirimo amacumbi mashya y'abarimu ndetse n'abanyeshuri, hakiyongeraho aho abarimu bafatira amafunguro ndetse n'abanyeshuri. Mu buzima busanzwe bwo muri iki kigo tugira n'umwanya wo kwidagadura kuko dufite ibibuga by'imikino n'imyidagaduro bitandukanye, pisine nziza ndetse n'aho bitoreza akarisisi ka gisirikare ahazwi nka Parade Square. Ibyo muri make bigize iki kigo, nubwo tutagiye mu bindi birimo aho kwitoreza kumasha n'andi masomo ya gisirikare. Kugeza ubu ibyarangiye mu kwagura iki kigo ni igice kimwe. Mu gihe cya vuba hazakurikiraho n'ikindi gice cyo gukomeza kwagura iri shuri. Uwifuza ko umwana we yinjira mu ngabo z'igihugu anyuze muri iki kigo nta mpamvu yo kwibaza ku ireme ry'ubunyamwuga ndetse n'uburezi, kuko ishuri rikuru rya gisirikare rya Gako ni ishuri ryujuje ibisabwa ku rwego mpuzamahanga. Umusirikare watorejwe aha wo ofisiye mu ngabo z'u Rwanda aba ari indakemwa mu mico no mu myifatire. Ikindi kandi agira n'amahirwe yo kubakurikiranira amasomo ya gisirikare abifatanya n'aya kaminuza. Aba yarize mu buryo bugezweho bukazafasha RDF kurushaho kuba ubukombe muri byinshi isanzwe izwiho gukora neza. Abanyeshuri batozwa kuba abofisiye mu ngabo z'u Rwanda ari nako bakurikira amasomo ya kaminuza y'u Rwanda bari mu mashami atandukanye arimo ubuganga, general medicine, ubuhanga mu bya gisirikare n'ubumenyamuntu aribyo social and military sciences, mechanical and energy engineering, ubuhanga mu by'ingufu n'ubukanishi, ubuforomo aribyo general nursing, amategeko aribyo law, imibare aribyo mathematics, ubugenge aribyo physics, ibinyabuzima aribyo biology, ubutabire aribyo chemistry, ubuhanga mu bya mudasobwa aribyo computer engineering mu ndimi z'amahanga. Ibikorwa remezo bishya byiyongereye muri iki kigo mu by'ukuri biziye igihe, kuko ishuri rikuru rya gisirikare rya Gako rikomeje kwaguka haba mu mikorere ndetse no mu myigishirize. Ubu rero abanyeshuri bazaba bafite uburyo bwisanzuye mu kwiga kandi bige mu buryo bugezweho.
hakoreshejwe irindi koranabuhanga nta bucucike mu mashuri bubonetse kubera za smart classrooms. Abarimu bashobora kwigisha mu buryo bw'iyakure kuko bidasaba ko bamwe baba bari hano mu kigo. Laboratwari nshya ziri aha ni intangarugero ku buryo abanyeshuri bigira aha bazaba bari ku rwego rwifuzwa mu cyerekezo cy'igihugu cyacu. Inyungu zirimo kwiga kaminuza bifatanyije n'amasomo ya gisirikare bidufasha gutangira umwuga wacu wa gisirikare dufite inyongera y'ubumenyi bwa kaminuza, bityo bikadufasha kuzuza amasomo ya gisirikare mu gihe cy'amahoro gutangira buri wacu wa gisirikare dufite inyongera y'ubumenyi bwa kaminuza mu bwa gisirikare muri rusange zacu fasha igihe cy'amahoro mu gihe cy'intambara. Isomo rya ishami ridufasha muri kaminuza rifite uburasa mu gahunda z'ikare muri rusange by'umwanzi. Isomo rya GIS Geographical Information System dufasha kugenda kure aho tutazi tukagerayo tutayoboje umuntu uwo ari we wese. Isomo rya Cyber Security dufasha kurinda itumanaho rya gisirikare. Uretse amasomo hari izindi activities dukora nyinshi kuko hano haba ibibuga by'imikino yose yaba iy'intoki ndetse n'iy'amaguru. Buri muntu afite umukino yisangamo akunda, ndetse haba n'itorero ry'imbyino ry'umuco wacu n'indi mikino ngororamubiri, bityo tukaruhuka mu mutwe tukabasha gukurikirana amasomo yacu neza. Igisirikare rya Gakurigana ni heza pe, kandi hazajya hatorezwa umusirikare ubereye u Rwanda, buri munyarwanda wese yibonamo kuko azi neza ko yatojwe kumurinda mu byiciro byose birimo umutekano ndetse n'imibereho ye ya buri munsi.